twese turabizi neza ko ingabo z'igihugu cya afurika y'epfo uh, zibumbiye muri sadek ziri muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo uh, mu guhashya ndetse no kurwanya umutwe witwaje intwaro wa emu makumyabiri na gatatu nyamara inshuro nyinshi twagye tubigaruka mu ko byacukomutwe wa mmakuybaau atari ubwambere uvuzwe cyane harimo ingabo akngabo afurika fgam ndi ngabo zangoaisiiaikomye cyan hari kandi igisirikare uh, cya tanzania cyo ngaho ni niigisirikare gikomeye cyane hari ngabo z'uburundi ziihmi eublikaa asya kongo uh, zirimo zifatikanya n'igisirikare cya kongo FARDC mu guhasha cyangwa se mu guhangana n'umutwe w'abitwaje intwaro wa m makumyabiri mu ngabo yowe na emmanuel surutani makenga iyi sadek twayikozeho ibiganiro byinshi kuko n'ejo bundi byanavuzwe yuko mu by'ukuri sadek yaburiwe ko gutera ingabo cyangwa se guhangana n'umutwa m makumyabiri na gatatu ari ukwigiza nkana mu by'ukuri ari umutwe ukomeye ariko uyu munsi wa none muri tere tukwariye amasisi ni mu ntara Kivu y'ikivuy'amajyaruguru haravugwa abasirikari icyenda rero b'umutwe bibumbiye muri sadek bamaze kwasiga ku, ubuzima bari baje gufasha Republika Demokarasi uh, ya Kongo ndetse n'igisirikare cya fardc guhangana no guhashya umutwe witwaje intwaro wa m 23 ariko biravugwa yuko aba uh, basirikare cyenda bamaze kuba bahasiga ubuzima mutirero byagenze bite kugira ngo bahasiga ubuzima ni mu mirwano yabahanganishije n'abarwanyi b'umutwe wa m 23 umutwe wahwemye kuvuga inshuro nyinshi yuko ushaka usha kugira impinduka ukora ku butegetsi bwa president antowine felix kisekedi kilombo mu by'ukuri uyu munsi rero m mkumyabr agatatu nk'umutwe gisirikare kandi mu by'ukuri unahanganye n'ingabo za republica ya ya kongo bira uh, navuga yuko uh, abandi basirikare basadek barenga batatu nabo bafashwe mpiri uh, bafashwe mpiri n'abarwanyi b'umutwe wa m na gatatu cyangwa se n'abasirikare bayemanweri sultani makenga nimirwano yabaye aho yarimo rero ihuza emu makumyabiri na gatatu ndetse n'ihuriro rya faride cyangwa se ihuriro ry'ingabo za leta ya kongo n'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu ariko iryo huriro ry'ingabo za leta ya kongo mbabwira harimo efudere harimo kandi ingabo z'u Burundi harimo kandi wazarendo nk'itsinda ryo rugiko rw'ibumbi hamwe rivuga yuko ngo rikunda igihugu hariyo wegena abo bacancuro b'abarusiya bari hariya muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo hari kandi mu by'ukuri na sadeke y'ubwayo yamaze kuba igera muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo abo nabo bariyo hariya navuga yuko nabo ari abambari b'igisirikare cya congo faride mu barimo bahangana cyangwa se barwanya umutwe twaje wa emu makumyabiri na gatatu iyi na ndimo ndababwira tunibuke neza ko usibye ahantu tuzi navuga ngo wegena Uh, nta hantu wegena yagiye abarusiya ya ngo igarura amahoro ubundi uh, ni umutwe uziho guhangana ndetse no kwica uyu munsi rero ntabwo numva ko igisubizo cya repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse na perezida Felix kisekedi kirombo ari ukuzana imitwe yitwara gisirikare cyangwa se aya maparatuni yose amatrupusi y’ibisirikare aze yirundeye muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo byitwe ko ari ibyo kugarura amahoro ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu buryo bumwe ntabwo ndimo ndabibona nk'inzira z'ukuri zatuma kongo uyu munsi ya kisekedi ndetse na banyekongo bagira amahoro n'umutekano Querako

se ni ibintu biri buze kuza kurangiriraho ngaho mu by'ukuri nibyo nibo mbabwira rero byaba barwanyi cyangwa se byaba basirikare icyenda bibumbiye muri sadeke bamaze kuba bahitanwa rero n'abasirikare cyangwa se n'umutwe wenyeshyamba wa M23 mwibuke neza ko rwose

mu by'ukuri amakuru ahari anagera hanze ni ay'uko abo basirikare icyenda bamaze kuba bahasiga ubuzima ni ay'uko kandi hari abandi bamaze kuba batabwa muri yombi

na kane cyangwa se na gatatu inashizi iribuze kuza gutsindwa n'ingabo za sadeke ariko ubundi izo ngabo za sadeke zatsinze e makumyabiri na gatatu bite ni uko habayeho gusabwa ko e makumyabiri na gatatu itanga agahenge kandi ibyo ngibyo yari bikoze irekura ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya goma ndetse yewe inarekura n'ibindi bice bitandukanye uyu mutwe w'ubwawo wari warigaruriye uyu munsi rero ntabwo ntabwo ndimo mbona ntabwo ndimo mbona m makumyabiri na gatatu rero ntabwo ndimo m m makumyabiri na gatatu uribuze kuza gutsindwa n'ingabo za sadek kubera ko uyu munsi urayo unarebye ubona arininguri ivuga ko umusirikare wa farde se ufite ipeti rya reto na generale yakanguriye abanyekongo kunywa amaraso y'abo yise abanyarwanda cyangwa se y'abo yita abanyarwanda nk'uko birimo binagaragara muri videwo uyu musirikare ufite ipeti ryo ku rwego rwa Leta na generale yashyize ahagaragara cyangwa se yafashwe yigashyirwa ahagaragara ubwo arimo akangurira abaturage ba congo kwica ndetse no kurimbura abo yise abanyarwanda iruhande rwe rero hanagaragaraga abapolisi n'abasirikare benshi n'abanyamakuru barimo bakamera yagize ati abakunzi b'igihugu cya akongo nimureke gukora ingendo zidafite inyungu mu gihugu ahubwo nimugaragaze ibikorwa muze tunywe amaraso y'abanyarwanda ku matariki ya makumyabiri na gatanu ati azaje kurangira twinjiye mu mazu y'abanyarwanda n'amaduka yabo twabajanjaguye ati nta modoka izongera gutwara umunyarwanda nta n'isoko azongera kugaragaramo yewe nta izongeye kugaragaramo umunyarwanda bakiriho uyu musirikare w mu ijambo rye yavuze kandi ko atsindagira ko ibingingo bigomba gutangira guta gushyirwa mu mungiro uba hangaha ati guhera uunubu utari umuyekongo wese uzajya ubona umunyarwanda azajya ahita mwica inyama z'abanyarwanda ni imboga zacu zo kurya na magambo nmagambo ariuvuga taoari amagambo yangye nkanasitazi anyuma ati abanyabukavu babaye muri afurika yepfu ati ibyo tuvuga barabizi ati niiyo sstem abanyfurika yepfu bakoresha ati natwe tugomba gukoresha systeme tubice tubice yanashimangi avuga yuko urubyiruko rw'abanyekongo ngo bagomba kujya bitwaza amajerekani arimo petroli ngo bajye batwika umunyarwanda wese yaba ari pasteri cyangwa se uwo we wese anasoza asaba abaturage baturiye e, bandundu rubumbashi na kinshasa guhanagura ndetse yewe no guhaguruka bakirwanaho ngo kuko n'ubundi nibategereza president Felix kiseked ihugu kizagumamo abanyarwanda namagambo y'urwango namagambo y'urwango kandi mu yukri ahemberamacakubi ndetse no bwicanye budasanzwe bushobora kugaragara muri Republika iharanira demokarasi ya kongo aho byakomeje gutera benshi ubwoba niba m nk'umutwe twaragisirikare uvuga kuti twebwe rero

hano mu rwanda batekanye bafite amahoro n'umutekano ariko siko repubulika iharanira demokarasi ya kongo iyo irimo ibibona tekereza ko uyu mwuriro tuba na jenera kuba yabitangarije yabishikarije abanyekongo abanyekongo bose ntabwo ariko siko bateye ntituze kubona ibi bintu ngo abanyekongo bose tubashyire mu gatebo kamwe ko kumva yuko ari uko nguko bameze hari hari abasirikare benshi bari mu gisirikare cya congo batifuza yuko amahoro ameneka batifuza yuko amahoro ameneka kubera yuko na ko amaraso ameneka mu mbabarire ntabwo bifuza yuko amaraso ameneka ahubwo harimo abifuza yuko amahoro aboneka niba uyu munsi yari abari kwitandukanya n'igisirikare cya leta bakaza bakifatanya n'umutwe wa n'igisirikare cya emu makumyabiri na gatatu abandi bakaza bakajya muri alliance fureve congo ishyaka ryashinzwe na koroneye ntanga uko babona neza ko politike ifitwe n'ubutegetsi bwa kongo uyu munsi nta wirimo iganisha abanye kongo ahubwira baganisha kuko uba bose baribuze kuza kumarana hari hariho ubuhahirane hagati y'ibihugu byombi ndetse yewe na hagati y'abaturage uyu munsi kongo ntabwo yigeze ifunga imipaka ntekereza ko kongo itigeze ifunga imipaka ariko uyu munsi umunyarwanda uri hariya ntakeza ko batangiye gukangura abanyekongo bose bari za rubumbashi n'ahandi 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 hari ibice muri congo bifite amahoro bitarimo intambara ariko uyu munsi niba byatangiye gushishikarizwa yuko bigomba kunywa amaraso y'umunyarwanda bigomba kumena amaraso y'umunyarwanda ese tubanza turebe ubundi twebwe nk'abanyafurika duhuriye ku iki kiduhuje icya mbere ikiduhuje dushobora kuba duhujwe n'ukwemerera kwacu cyangwa se dusha kuba du imyemere yacu itandukanye ariko kuba yaba itandukanye ntibyakura twese turi abantu so rero ntekereza ko ibi uh, bintu mm. amahanga arimo arabireberera kandi nta kintu kirimo kirakorwa kidasanzwe kugira ngo ibi bintu bibe byarangira cyangwa se habe haboneka umuti w'ibibazo biri ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ibi ngibi byo ni impamvu ya mbere inakomeye bizatuma ahubwo amahanga ashobora guhaguruka ari uko amazi yarenze inkombe kuko ubu ngubu witwa koroneli ekege andire uyabarizwa mu ngabo za repubulika ya demokarasi ya kongo afite amateka yihariye cyane mu kwica no kugira nabi abaturage b'abanyamurenge baturiye imisozi miremire y'imurenge ni mu ntara kivu agenda epfo uyu kenekenge rero ari mu basirikare ba farides bagaragayeho kwiyemera gusumba abandi bose bakoreye imurenge byasaga nkaho rero ahanini afite misiyo idasanzwe cyane mu banyamurenge bo mu bwoko bw'abatutsi rero uh, inkuru nkesha Rwanda uh, nkesha prito minembwe uh, banditse ko bavuga bati ngo basanga Colonel andre kenge ngo yarata

uko avuka mu bwoko bw'ababembe nde mu gihe amazina ye bwite yamenyekanye nk'uko rero byanavuzwe ngo ari amazina yitwa kembe munga andire ariyo mazina rero ushobora kwibaza uti ntibiki byaranze koroneli ekenge mwunga andire mu misozi miremire cyane y'umurenge uyu rero agera mu misozi miremire y'umurenge yahitanye yahitiye mu karere kitombwe tatuwari ya mwenga ni mu mahanga mu muhanda purito wa wa ubwo rero abwara mu mwaka wa bibiri na cumi n'icyenda ku ikubito rero yasenye abanyamurenge abanyaga ibyabo ibi byanakozwe kandi yivuye inyuma nta nicyo yikanga bigaragaza neza ko yarazi uri inyuma ye mu by'ukuri urebye uburyo ibi byose bimeze ntabwo ndib kuza kuvuga iyi nkuru ibi byose n'ibikorwa n'abasirikare bakomeye muri repubulika demokarasi ya kongo ariko ubutegetsi burimo burarebera burarebera nta kintu na kimwe bushobora gukora kugira ngo hagire icyakorwa umunyamurenge uri hariya muri kongo agira amahoro mu by'ukuri n'uwo munyamurenge uri hariya ntabwo ari hariya kubera ko byamugwiririye ahubwo byaturutse ku bakase imipaka ariko uyu munsi yanahawe ubwene gihugu yanahawe ubwene gihugu na mobutu se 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 congo wendoza banga eyo makumyabiri na gatatu rero ndacyanayigarukaho cyane kubera ko uyu mutwe uri mu mitwe ikomeye cyane mu by'ukuri uyu mutwe iyo uvuzwe hano muri afurika abantu benshi bahita bawumva cyane ni umutwe ukomeye ufite imbaraga zidasanzwe kuvunarwanda muri bibiri na cumi na gatatu uyu mutwe ubona nashinzwe gutera ibisasu mu mujyi wa sacye kuko ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo zashinjira uyu mutwe kuba warashyira ibisasu mu mujyi wa sacye hari ku mugoroba ejo hashize rero umuvugizi w'igisirikare cya repubulika ya demokarasi ya kongo mu ntara y'ikivuyo y'amajyaruguru reta na njike kayiko girome yashinjije uyu mutwe gutera ibibombe

makumyabiri na gatatu irigera ibivugaho ntacyo irigera ibitangazaho binajyana rero nuko uyu munsi wa none izi ngabo za sadeke za mbere zatangiye gutikira cyangwa se kugwa mu mirwano izihanganishije n'umutwe wo ari mu makumyabiri na gatatu mu by'ukuri navuga yuko em makumyabiri na gatatu y'ubwayo isa n'iya cyangwa se sadeke sadekisa niyo yatangiye kwakirwa mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kuko yatangiye kwakirizwa intambara y'umuriro y'amasasu